Inkuru yacu tuyitangiriye aho tubona umukobwa abona umumama yikubise hasi, yirukanka amusanga kugira ngo amufashe. Amugezeho ati: "Ihangane mama, ihangane, ni ukuri, ihangane rwose." Ubwo yaramufashije, afata ibintu byiwe byari byamenetse, atangira kubitoragura, yongera abishyira mu dufuka yari yabihahiyemo. Umukobwa ubwo yahise amubaza ati: "Ese ugiye he, mama?" Umugore ati: "Ngiye hariya hakurya." Amutungira intoki. Umukobwa ati: "OK, nta kibazo, reka nkutwaze nkugezeyo." Umumama ati: "Urakoze cyane, ni ukuri uri umwana mwiza." Ubwo yaramutwaje amugeza ku modoka, gusa basanga imodoka irafunze. Ubwo umukobwa yafunguye imodoka kugira ngo yinjizemo bya bintu yari atwaje wa mumama, asanga imodoka irafunze. Umukobwa ati: "None se ko imodoka ifunze?" Umugore ati: "Umuntu wari untwaye ubanza agiyeho gatoya." Ati: "Ariko gusa urakoze disi, wamfashije, uri umwana mwiza." Umukobwa ati: "Nta kibazo, mama." Umukobwa ati: "Rero reka ngende ntaza gukererwa aho nari ngiye." Umumama ati: "None se wambabarira basi nkatwara nimero yawe?" Umukobwa ati: "Nta kibazo rwose, wayitwara." Ubwo yakuye telefone mu isakoshi, umukobwa arangije atangira kumubwira nimero, atangira kuzandika muri phone. Ubwo umumama amaze kwandika nimero muri phone, yahise abaza umukobwa ati: "Ese utuye hano hafi?" Umukobwa ati: "Yego, ntuye hano hafi." Umubyeyi ati: "OK, nta kibazo, noneho urakoze cyane ni ukuri." Umukobwa ati: "Nawe urakoze, mama." Wabonaga ko ari umukobwa nyine wubashye, ufite discipline. Ubwo yaragiye, asiga umumama yicaye aho ngaho ategereje umuntu umutwara. Umukobwa akiva aho ngaho, umumama yahise ahamagara umuntu umutwara, amubaza ati: "Ese wagiye hehe?" Barakwereka umuntu umutwara, ubwo yaraje. Umusore ati: "Mabuja, umbabarire nyine, nari nagiye kugura super glue, ariko nyihanganire." Umugore ati: "Ngaho fungura imodoka tugende tuve hano." Ubwo bagiye mu modoka barataha. Mu modoka umugore yagiye yibaza ibintu byinshi mu mutima wiwe, avuga ati: "Ni mwiza cyane, agira discipline, arubaha pe, afite imyitwarire myiza rwose. Uyu niwe nifuriza umuhungu wanjye rwose, niwe nshaka ko ambera umukazana. Bwa nyuma mbonye umuntu ukwiriye umuhungu wanjye Justice. Mana yanjye, ushimwe ko mfite na nimero yiwe. Reka kano kanya mpite mpamagara Justice mubwire amakuru meza rwose." Ubwo yafashe telefone ahamagara umuhungu we Justice. Ubwo umushoferi uko yari atwaye nyirabuja, yabonye mabuja wiwe yishimye cyane. Mu mutima we ati: "Ko mbona mabuja ari muri mood nziza ra, uwamubwira umuhungu we akaza kunyongeza umushahara." Ubwo yahise amuhamagara ati: "Mabuja." Umubyeyi ati: "Bigenze bite?" Umushoferi ati: "None se nta kuntu wanyongera agashahara, ko ubizi neza ko mfite umwana n'umugore ngomba kwitaho?" Umubyeyi ati: "Nta kibazo, turaza kubyigaho kandi birakunda, ntugire ikibazo rwose." Umushoferi ati: "Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha." Umubyeyi ati: "Ni ukuri nawe Imana iguhe umugisha." Ubona ko ari umubyeyi mwiza rwose. Barakwereka muri ofisi hari telefone yari irimo gusona, bisa nk'aho ari Justice witabye mama we. Ati: "Mama, umeze ute? Umugoroba mwiza." Mama we ati: "Umeze ute, muhungu wanjye?" Justice ati: "None se mama, kumpamagaye izi saha ni amahoro?" Mama we ati: "Yego, ndaguhamagaye kubera ko ngufitiye amakuru meza, nakuboneye umugore mwiza." Justice ati: "Mama, nizere ko utari sérieux kuri ibi ngibi. Urabizi ko mfite umukunzi kandi ndatekereza gushyingiranwa nawe, hanyuma urimo uravuga ibiki?" Mama we ati: "Ntarapfa ntabwo nzakwemera ko ushyingiranwa n'uriya mukobwa." Umuhungu ati: "Mama, ese wikaze ibintu?" Mama we ati: "Umva nkubwire Justice, tuza, vuba aha ngaha uraza guhura n'umukobwa, ndaza gupanga ukuntu mwashyingiranwa." Justice ati: "Mama, urabizi ndacyari muri ofisi, ubwo ninza mu rugo turaza kubivugaho." Mama ati: "Yego mwana wanjye, nta kibazo." Ati: "Ndagukunda." Umusore ati: "Nanjye ndagukunda, mama." Ubwo yahise amukupa. Umubyeyi yari yishimye kandi yishimye cyane. Mama we ubwo yaratashye. Barakwereka bari mu rugo ku mugoroba, mama wiwe atangira kongera kumubarira za nkuru, amubwira ukuntu yagiye guhaha ndetse yarananiwe cyane, ari kumubwira uburyo yaguye, aramubwira uti: "Nanyereye nikubita hasi." Ubwo umusore yahise amubaza ati: "Ese mama, kubera iki utabwiye Rachel ngo mujyane ku isoko? Kubera iki wagiye wenyine?" Mama we ati: "Nari mfite kujyayo njyenyine kandi ndabyishimiye ku byabaye, kubera ko nahuye n'umugore wawe w'ahazaza." Umusore yaramurebye araseka, arangije ati: "Mana yanjye, none se ibi nibyo washaka ko tuvugaho?" Mama we ati: "Cyane rwose, uyu munsi nahuye n'umugore wawe w'ahazaza, hanyuma uri kumva se naba namwibeshyeho? Wapi, ntabwo namwibeshyeho, ni umukobwa mwiza ugira discipline, wubaha, mbese afite imico myiza umubyeyi wese yashimira umwana we w'umusore." Justice ati: "Mama, umuntu nturamarana nawe igihe kinini, ariko utangiye kuvuga uburyo ari mwiza, hanyuma ibyo bintu ubimenya gute kandi uhuye n'umuntu rimwe?" Mama we ati: "Justice." Ni umwana mwiza, ni ukuri wakwifuza kumarana nawe igihe kinini. Ni umukobwa utangaje. Njyewe ndi umumama kandi mbasha kubona umukobwa ufite imico myiza nubwo naba mubonye rimwe. Umusore ati: "Mama, wantegereje igihe kinini kugira ngo ibi ngibi abe ari byo tuvugaho?" Mama we ati: "Oya, oya, oya, ntago ari bibi, ntago mama wawe naguhitiramo ibintu bibi. Simbizi, ahari ushaka gushyingiranwa n'uriya mukobwa wa Josbert." Ubwo umuhungu yahise abwira nyina ati: "Mama, ariko hari ikindi kintu si gusa." Mama we ati: "Ni ukuri ukeneye kubona uno mukobwa." Umusore ati: "Mama, sinshaka kumubona." Mama we tuzamubona. Umusore ati: "Oya mama, sinshaka no kumubona." Mama we ati: "Okay, nta kibazo." Tugaruke ku rundi ruhande, wa mukobwa wacu yaje yihuta cyane, asanga umukobwa wicaye kuri reception, aramubwira ati: "Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Star, nari natse akazi hano." Uwo mukobwa wakoraga kuri reception ati: "Reka ndebe, nta kibazo." Umukobwa ati: "Ese ni wowe sekreteri mushyashya hano?" Umukobwa ati: "Yego, ni njyewe." "Ngaho nkurikira, nta kibazo." Umukobwa ati: "Urakoze cyane." Barakwereka muri ofisi, ubwo Justice yari ari kuri telefone, ubwo bahise bakomanga. Arangije ati: "Injira." Ubwo hahise hinjira wa mukobwa ukora kuri reception hamwe na Star wacu. Ubwo boss yitegereje umukobwa, wa mukobwa ukora kuri reception ati: "Nyakubahwa, nari nkuzaniye wa musekreteri wawe mushyashya." Umukobwa ati: "Umunsi mwiza, nyakubahwa." Ubwo yahise abwira wa mukobwa ukora kuri reception ati: "Wakwigendera, nta kibazo." Ubwo umukobwa yahise yigendera, arasohoka, abasiga muri ofisi. Ubwo yahise abwira umuntu bari kuvugana kuri telefone: "Ndaza guhamagara mu kanya." Yaramwitegereje, aramubwira ati: "Umunsi mwiza." Ubwo yaramubajije ati: "Ese hari ahantu twigeze duhurira?" Umukobwa ati: "Oya, nyakubahwa." Justice ati: "Uri sérieux kuri ibi?" Umukobwa ati: "Yego." Ariko yakomeje kumwitegereza nk'aho hari aho amuzi. Arangije aramubaza ati: "Ese witwa nde?" "Izina ryanjye nitwa Star." "Hanyuma uzi ibiranga sekreteri wanjye?" Umukobwa ati: "Yego, ndabizi." Justice ati: "Hanyuma se uzabishobora?" Umukobwa ati: "Yego rwose, nzabishobora." Justice ati: "Ngaho jya muri ofisi ya HR ubabwire ko ari njye ukohereje." Umukobwa ati: "Yego nyakubahwa, murakoze cyane." Ubona ko afite ibyubahiro byinshi, ari umukobwa w'umutima. Justice yasigaye ari gutekereza, ari kwibaza: "Ese uyu muntu muzi hehe?" Ubwo yarongeye afata telefone, akomeza kuvugana n'umuntu bari kuvugana. Barakwereka umukobwa hano uri kuvuga nabi, arimo aratonganya wa mukobwa wo kuri reception. Ubwo Star wacu yahise aza n'ibyubahiro byinshi, asuhuza umukobwa ati: "Umeze ute, mabuja?" Ubwo yahise abwira wa mukobwa wo kuri reception ati: "Boss yarambwiye ngo ese wanyereka kuri ofisi ya HR?" Ubwo umukobwa yaramurangiye icyumba arinjiramo. Umukobwa yaramushimiye ati: "Urakoze cyane." Ubwo yahise agenda. Ubwo yahise amubaza ati: "Uriya ninde?" Umukobwa ati: "Ni umusekreteri mushyashya boss yazanye." Umukobwa ati: "Ngo ngwiki?" Umukobwa wo kuri reception yarongeye amusubiramo ati: "Ni umusekreteri mushyashya wa boss." "Mu magambo make ushatse kumbwira ko Justice yashatse undi musekreteri?" Umukobwa ati: "Yego." Ubwo yahise amubaza ati: "Justice ari muri ofisi?" Umukobwa ati: "Yego, niho ari." Ubwo yahise yikubita n'umujinya mwinshi, ajya kumureba muri ofisi. Umukobwa yinjiye muri ofisi n'umujinya mwinshi ati: "Justice, ni gute uzana sekreteri mushyashya simbimenye?" Ubwo Justice yaje amusanga ati: "Chérie, byagenze gute? Ni ibiki biri kujya mbere?" Umukobwa ati: "Ni gute uzana sekreteri mushyashya ntunambwire?" Justice ati: "Chérie, tuza, ariko ese nicyo kintu cyakurakaje gutyo? Hanyuma wibagiwe ko iyi ari business? Okay, ngaho nyumva, nk'uko nkukunda kandi nkaba nifuza ko wishima, basi ugerageze kubaha ko iyi ari company yanjye. Njyewe nakira abakozi ngendeye ku bushobozi bafite mu mutwe, ntabwo ari uko ari umuryango wanjye. Niyo mpamvu rero ntigeze nakira mubyara wawe. Rero kuba turi mu rukundo ntabwo bisobanuye ko nazana mubyara wawe nkamushyira mu kazi rwose nta kintu azi." Umukobwa ati: "Ushatse kuvuga ko..." Atarakomeza, Justice ati: "Oya, ibyo utekereje ntabwo ari byo nshatse kuvuga, ntuze kwibeshya, ntabwo ari byo nashatse kuvuga." Umukobwa ati: "Okay, niba koko ari byo atari byo ndi gutekereza, ndashaka ko mwirukana." Justice ati: "Ngo ngwiki?" Umukobwa ati: "Ndashaka ko umwirukana." Justice ati: "Gute wakwirukana umuntu ari umunsi we wa mbere wo mu kazi?" Umukobwa ati: "Njyewe ariko ibyo ntabwo mbyitayeho, icyangombwa ni uko ava hano akagenda." Justice ati: "Jennifer, ntabwo ndi buze kumwirukana, ntabwo ndi buze kubikora pe, ihangane." Umukobwa ati: "Okay, ntabwo uri buze kumwirukana." Ubwo yahise yikubita aragenda. Barakwereka muri ofisi, Jennifer yahise atumiza Star, arangije aramwitegereza, amurebana agasuzuguro kuva hasi kugera hejuru. Arangije aramubaza ati: "Ese ubundi witwa nde?" Umukobwa ati: "Nitwa Star." Umukobwa ati: "Ufite izina ryiza ariko ntabwo usa naryo. Hanyuma rero naguhamagaje hano muri ofisi kugira ngo umenye ko ari njyewe ukuriye amadepartema ya hano." Hari ibintu bibiri ntashobora kwihanganira hano mu kazi: kunanirwa n'ubucucu. Hanyuma hagize na kimwe kikubonekaho muri ibyo bibiri nkubwiye, uzahita wirukanwa. Uranyumva?" Umukobwa ati: "Yego mabuja, ndakumva." Ubwo yahise agenda ava aho ngaho. Ubwo umukobwa yahise atangira kwibaza ati: "Justice, kubera icyo uhaye akazi uyu mukobwa? Ese ubundi uri gupanga iki?" Barakwereka Star ubwo yari ahagaze mu muhanda arimo arahamagara kuri telefone, gusa nimero yahamagaraga ntabwo yacagamo. Yarahamagaraga bikanga, akongera agahamagara. Akiri aho ngaho haciyeho imodoka ya Justice. Arebye mu kirahure abona umukobwa, ubwo yari ari kumwe n'umukunzi we Jennifer mu modoka. Arangije ati: "Ese urasi wa musekreteri wanjye mushyashya?" Umugore ati: "Yego, niwe." Hanyuma Justice ati: "Bisa nkaho afite ikibazo ariko." Umugore ati: "Eee, niba afite ikibazo se niyihangane, reka tugende." Justice ati: "Ariko twamutwara." Umugore ati: "Ngo iki? Ngo twagira gute?" Justice ati: "Twamutwara nyine." Umukobwa ati: "Ese kuba ari umukozi ntibihagije? Ni ibiki bindi ushaka?" Justice ati: "Nshaka ku buryo nashaka we se?" Umukobwa ati: "Cyane." Justice ati: "Kubera ko ntabwo aramenyera, ni ukuri twamufasha tukamutwara." Ubwo Justice yahise atangira guhamagara Star. Jennifer ati: "Justice, umva nkubwire, nuramuka winjije uriya mukobwa muri iyi modoka, njyewe ndayisohokamo." Umukobwa yarahindukiye abona Justice wari uri kumuhamagara, ahita aza yirukanka. Hanyuma Justice aramubaza ati: "None se ko uhagaze hano, ni amahoro?" Umukobwa ati: "Ndi guhamagara cab intwara gusa, ariko telefone ntabwo iriho." Justice ati: "Ngaho injira mu modoka tugende, nta kibazo." Umukobwa atangiye gufungura imodoka, ubwo Jennifer yahise asohoka mu modoka yarakaye cyane nk'uko yari yabibwiye Justice. Yarivumbuye aragenda. Ubwo Justice yakomeje kumuhamagara ati: "Chérie." Umukobwa ariko yari yarakaye cyane. Ubwo yahise abwira Star ngo yinjire mu modoka bagende. Ubwo Star yari agiye kwicara mu myanya y'inyuma, Justice aramubwira ati: "Okay, nta kibazo, ngwino wicare imbere." Umukobwa yahise azenguruka ajya kwicara imbere. Yaramutwaye amugeza muri karitsiye y'iwabo. Justice ati: "Ese ni hano?" Umukobwa ati: "Yego, ni hano." Justice yaramubajije ati: "Hanyuma se utuye ahagana hehe?" Umukobwa ati: "Ntuye hariya imbere." Atangira kumutungira agatoki ati: "Ntuye kuri kariya kazu ubona gasuzuguritse cyane. Ntago ndabona ukuntu nimuka kugira ngo negere akazi, gusa nimara kubona amafaranga nzareba ukuntu negera ku kazi." Umukobwa agiye gusohoka yabitekerejeho, arangije ati: "Nyakubahwa, ndashaka kukubaza ikintu kimwe, umbabarire ntuze kundakarira." Justice ati: "Nta kibazo." Umukobwa ati: "None se byashoboka ko mumpa avance nkareba ukuntu nakwishyura geto hafi yo ku kazi?" Justice yabitekerejeho ati: "Okay, nta kibazo, wowe ugerageze uvugishe HR ku wa mbere barebe niba byakunda, ubundi bagufashe." Umukobwa ati: "Yego, murakoze cyane nyakubahwa, Imana ibahe umugisha rwose." Ubwo yahise asohoka mu modoka, arangije aragenda. Ageze imbere arahindukira, areba inyuma, areba boss wiwe, arangije aramupepera. Justice nawe aramupepera, aramubwira ati: "Genda, nta kibazo." Barakwereka mama wa Justice ari mu rugo, yafashe telefone kugira ngo yongere avugishe wa mukobwa. Arangije ati: "Allo, ese ni wa mukobwa wigeze kumfasha urya munsi?" Aramubaza ati: "Ese umeze ute?" Ati: "Nashakaga kongera kugushimira cyane pe kubw'ubufasha bwawe ndetse n'ubugiraneza bwawe. Ndashaka no kukubaza, ese basi ejo wareka tugahura? Urakoze cyane ni ukuri. None se namenya ahantu utuye byibura? Urakoze cyane, nzishimira kongera kukubona." Arangije amusezeraho. Umumama yarishimye cyane kuko yihuriye n'umukobwa ugira umutima mwiza. Barakwereka Justice ubwo yari yicaye ari kurya imbuto, yafashe telefone ahamagara Jennifer, ariko Jennifer yari yarakaye. Umusore ati: "Jennifer, wambabariye ukareka imikino koko ukitaba telefone?" Ubwo yanze kumwitaba. Akiri aho ngaho mama we aramuhamagara ati: "Muhungu wanjye." Mama we ubwo yaje yihuta n'ibyishimo byinshi ati: "Nkufitiye amakuru meza." Ubwo yaricaye arambwira ati: "Justice, ejo ndahura n'umugore wawe rwose." Justice ati: "Mama, umugore nanone? Uzi ko uri sérieux? Ubwa mbere ubimbwira nagize ngo urimo urakina, ariko uzi ko wari uri sérieux?" Mama we ati: "Buretse gato, hanyuma urabona ngaragara nka joker? Nari ndi sérieux ahubwo biteye ubwoba. Ahubwo ndahura nawe ejo." Justice ati: "Mama, nakubwiye kenshi ko mfite umukunzi, kandi uwo mukunzi uramuzi, ndi mu rukundo nawe kandi turi hafi no gushyingiranwa, urabizi." Mama we ati: "Nyumva mwana wanjye, ntago inkundo zose zirangirira mu gukora mariage. Ngewe ntago nishimira urukundo rwawe na Jennifer, Jennifer utubaha abantu. Nyumva neza muhungu wanjye, ni ukuri nubona uyu mwana w'umukobwa uzamukunda. Ni mwiza, agira ubuntu, ni umukobwa ubereye urugo pe. Ntago nzi ukuntu namusobanura, gusa numubona uzamukunda." Justice ati: "Mama, nakumvise." Mama we aramubwira ati: "Iyo sura yawe ikiri kumbwira nakibonye, mbabarira unyumve, ndakwinginze." Justice ati: "Mama, ni ukuri nakumvise." Mama we ati: "Okay." Bwarakeye ku munsi ukurikira, mama wa Justice ubwo yari ari kumanuka mu cyumba, mwibuke ko yari afitanye gahunda na Star. Ubwo yamanutse ari kuri telefone arimo arabaza umukobwa ati: "Ese utuye hehe?" Umukobwa nibwo yamurangiye, amubwira umuhanda ari buze kumusangaho. Ubwo yahise ahamagara Rachel, umukozi wo mu rugo rwe, arambwira ati: "Rachel, ndagiye rero, wite kuri uru rugo. Ntabwo nzi igihe ndi bugarukire, ariko umbabarire wite ku rugo rwanjye." Rachel ati: "Yego, nta kibazo." Ahita amubwira ati: "Wiyiteho, mabuja." Mama wa Justin ati: "Sawa, nta kibazo." Ubwo Rachel yahise yisubira mu gikoni. Barakwereka mama wa Justin yazanye Star mu rugo, yamwinjije mu nzu. Umukobwa atangira kwitegereza inzu, ubona ko yumiwe. Arangije ati: "Ni karibu." Umukobwa ati: "Murakoze cyane." Ubwo ni nako yakomezaga kwitegereza inzu, kubera ko yabonaga ari inzu y'igitangaza. Ubwo umubyeyi yahise amuhamagara ati: "Ndagushimiye basi ko wumvishe ubusabe bwanjye, ukemera kuza kuba uri kumwe nanjye." Ati: "Wirengagize amafaranga wishyuraga mu nzu, ni ukuri uze tubane, nta kibazo. Hanyuma n'amafaranga wari gufata kwa bosi wawe, umubwire yuko rwose byakemutse." Umukobwa ati: "Mama, ndacyumva nyine mpangayikishijwe n'ukuntu ngiye kuguma hano ubu, ntabwo ngiye kubagora?" Umubyeyi ati: "Oya, nta kibazo rwose, ntabwo ugiye kutugora. Aka kanya iyi nzu ni iyawe, ni ukuri ubaze icyo ushaka, mbese wumve uri free, wumve nyine kuri mu rugo." Umukobwa ati: "Urakoze cyane mama, ni ukuri ndagushimiye cyane." Ubwo yahise ahamagara Rachel. Ubwo Rachel yaraje. Mabuja we aramubwira ati: "Rachel, uyu ni Star, agiye kugumana natwe guhera nonaha, mujyane mu cyumba cy'abashyitsi." Rachel ati: "Ni karibu mu nzu iwacu Star, ngaho ngwino tujyane." Barakwereka Justice ari kumwe na Jennifer chérie we, ari kumubwira ati: "Umbabarire ni ukuri ku byabaye mu gihe gitambutse, mbabarira basi tubirenge bitambuke." Umukobwa yari yarakaye cyane. Umukobwa ati: "Okay, nta kibazo." Ahita amubwira ati: "Okay, niba wambabariye rero, ngaho mpa akabizu." Ubwo umukobwa yaramusomye, umusore atangira kumutera utujuga kugira ngo umukobwa nyine yishime. Justice ati: "None se kuki ntagusohokana ubundi? Ese byagushimisha?" Umukobwa ati: "Byanshimisha rwose, ahubwo tugende." Ubwo yahise yambara umukandara w'imodoka baragenda. Barakwereka bukeye bwaho, ubwo Star yari ari muri salo hamwe na mama wa Justice. Gusa Star ntabwo aramenya ko hano ari kwa Justice mu rugo. Mama we ubwo yaramubajije ati: "Hanyuma se mbwira, ni iki cyari cyakuzanye hano mu mujyi?" Ubwo umukobwa yatangiye kumubwira ibyo yize, amubwira ko yaje muri Lagos gushaka akazi, anamubwira ko yabonye akazi muri kampani ko kuba secretary. Umugore ati: "Wow, ni byiza rwose." Ubwo mama wa Justice yahise amubaza ati: "None se ababyeyi bawe bo bimeze biti?" Umukobwa ati: "Papa wanjye yapfuye ubwo navukaga, ntago muzi nyine, urumva ni njyewe na mama na musaza wanjye mutoya." Ubwo Rachel yaraje ababwira ko ibiryo ku meza byatunganye, bagomba kujya kurya. Ubwo bahise bajya kurya. Ubwo bari ku meza bari kurya, yari yamaze kubwira umukobwa ko afite umuhungu umwe, mu minota mike yaraba ari aho ngaho. Umukobwa ati: "Nta kibazo rwose." Barakwereka Jennifer ubwo yari ari gusaba Justice ko yarari we akazataha ku cyumweru, ari kwitegura kujya mu kazi kuwa mbere. Justice ati: "Ariko wari wabipanze?" Ubwo yarambwira ati: "Icyo ukeneye cyose rwose, nta kibazo." Justice ati: "Ariko reka tubanze duhamagare mama, mumenyeshe ko ntari butahe." Umukobwa ati: "Uhamagara mama wawe?" Justice ati: "Yego, mba ngomba kumumenyesha kugira ngo ataza guhangayika, kandi ndabizi neza ko atari bunyangire." Umukobwa ati: "Okay, nta kibazo, mubwire." Ubwo Justice yahise afata phone kugira ngo ahamagare mama wiwe, aramubwira ati: "Mama, iri joro rero ntabwo ndi butahe, ndaba ndi kumwe na Jessica." Mama ati: "Mwana wanjye, ugiye kuba uri kumwe na Jessica tena?" Justin ati: "Mama, tuza." Mama we ati: "Basi wirinde ntuze kumutera inda." Justice ati: "Mama, humura rwose, wowe nyizera." Mama we yavuye kuri phone ariko ubona ko ababaye cyane. Ubwo Justin yavuye kuri phone, arangije abwira umukobwa ati: "Nk'uko nari nabikubwiye erega, nta yandi mahitamo aba afite." Ubwo umukobwa yatangiye kumubaza ati: "None se iri joro uriteguye basi?" Justice ati: "Urabizi ko buri gihe mpora niteguye ku bwawe." Ubwo Star yavuye koga intoki, agarutse ku meza asanga mama Justice ntabwo ameze neza. Arangije aramubaza ati: "Mama, ese umeze neza?" Mama wa Justice ati: "Yego, meze neza, nta kibazo. Ni umuhungu wanjye nyine umpamagaye, arambwira ngo ntabwo ari buze iri joro." Star ubwo yaramurebye, aramubwira ati: "Mama, wihangane, ahari hari ikintu cy'ingenzi ari gukemura." Mama wa Justice ati: "Mukundwa, ngaho icara twirire, nta kibazo." Umukobwa ati: "Urakoze mama." Ubwo batangiye kurya. Reka tugaruke mu kazi. Ubwo Justice yari ari kumanura portfolio, arimo arareba amadocuments, umukobwa yarakomanze ati: "Nyakubahwa, nari nkuzaniye ikawa." Justice ati: "Urakoze cyane." Umukobwa ati: "Nyakubahwa, none se weekend yawe yagenze iti?" Justice ati: "Weekend yanjye yari imeze neza." Aramaze ati: "Hanyuma wowe byari bimeze bite?" Umukobwa ati: "Weekend yanjye nanjye yari imeze neza." Justice ubwo yahise amubaza ati: "Hanyuma uyu munsi uteganijwe gute?" Umukobwa ati: "Saa 3 zuzuye ufitanye inama na wa mushoramari, hanyuma saa 6 zuzuye uraza gusangira ibyo kurya bya saa 6 na Fazira." Justice abonye ukuntu umukobwa ari kubisobanura, yo abona ni byiza, aramubwira ati: "Wow, ni byiza cyane, ndabikunze rwose." Arangije ahita amubwira ati: "Hanyuma ugende ujye muri HR muvugane kuri ya gahunda wari wambwiye." Umukobwa ati: "Nyakubahwa, ntabwo bikiri ngombwa, hari umuntu wamfashije." Boss ati: "Nibyo se?" Umukobwa ati: "Yego, nyakubahwa." Justice ati: "Wow, congratulation." Umukobwa ati: "Urakoze cyane, nyakubahwa, reka nsubire mu kazi, nta kibazo." Justice ati: "Okay." Ubwo bagiye mu nama, inama iraba irarangira. Ikirangira barahagurutse bose ngo basohoke. Ubwo Star yaragiye kugira ngo atwaze laptop boss wiwe, mwibuke ko ari secretary wiwe. Arangije akigera iruhande rwa Jennifer, Jennifer ati: Mana yanjye, ibyo ni ibiki biri kunuka gutya?" Ubwo yahise akurura Star, atangira kumwihumuriza yenda kuruka. Umukobwa ati: "Mana yo mu ijuru, ese umuntu w'umukobwa yakabaye anuka gutya? Ntabwo uzi ahantu deodorant ziri? Ntabwo uzi amaperfume ahantu aba? Kubera iki ubundi unuka gutyo? Uzi ko uri kunuka nk'imbeba yaboze? Ibi ni ibiki koko? Hita usohoka, agira vuba vuba." Ubwo abakozi barumiwe barasohoka, gusa Justice yarabirebye biramurenga. Umukobwa agiye gufata laptop, Justice yahise ayifata, arangije aramubwira ati: "Bimeze neza, nta kibazo." Ubwo umukobwa yahise atangira kwihumuriza ku gaparufe kiwe kugira ngo uwo mwuka mubi yari yumvishe ushire. Justice yaramurebye n'umujinya mwinshi. Justice ati: "Ntago nishimiye imyitwarire yawe imbere y'uyu mukobwa. Kuki utubaha abantu? Uratekereza ukoze ibiki mu bantu?" Jennifer ati: "Ndatekereza nkoze ibiki?" Justice ati: "Ntago yanukaga, urabeshya." Umukobwa yarasetse cyane. "Hanyuma utangiye kumuvuganira kano kanya?" Justice ati: "Yego, ndi kumuvuganira kubera ko ibyo uri kuvuga atari byo." Ubwo yahise afunga imashini n'umujinya mwinshi. Umukobwa ati: "Ok, hanyuma wongere umushahara wiwe kuko arashoboye cyane." Justice yarumiwe pe. Yagiye muri ofisi aricara, abitekerezaho cyane. Akiri aho ngaho hari umuntu wakomanze, aramubwira ati: "Injira." Kumbe hinjiye wa mukobwa disi, ubona ko ababaye cyane. Justice ati: "Star, ndakwinginze unyumve, ndashaka gusaba imbabazi kubw'ibyabaye kare. Mubabarire kubera ko yibeshye ibyo yavuze. Ndakwinginze umubabarire nyine, afite imyitwarire itari myiza, ariko ntubyiteho, umubabarire." Umukobwa ati: "Nta kibazo, nyakubahwa." Ubwo Justice yagiye kubwira umukobwa ko yagiye gusaba imbabazi Star kubera imyitwarire mibi y'umukobwa. Umukobwa nabwo atangira kumutonganya ati: "Koko wagiye kumusaba imbabazi?" Umusore ati: "Yego, nagiye kumusaba imbabazi nyine kubera imyitwarire yawe mibi." Umukobwa ati: "Imyitwarire yanjye? Hanyuma uri kungereranya nawe?" Justice ati: "Ntabwo agira imyitwarire mibi nk'iyawe, kandi ikindi nubwo byaba ari byo, hari uburyo ushobora kumuvugishamo ubundi utagiye ngo umuteze abantu kuriya nk'uko wabikoze turi mu nama." Umukobwa ati: "Hanyuma reka mbimenye, urimo urajya ku ruhande rwiwe kurenza urwanjye?" Justice ati: "Njyewe ndi kujya ku ruhande rwa nyarwo. Jennifer, reka noneho nkubwire, niwongera kubahuka umukozi cyangwa kumuvugisha nabi nka kuriya wabigenje, mfite ubwoba ko nzakwirukana." Umukobwa ati: "Uri sérieux se?" Justice ati: "Ndi sérieux ahubwo cyane." Ubwo yahise ava aho ngaho aragenda n'umujinya mwinshi. Ubwo bwarakeye mu gitondo, ubwo umukobwa yari yicaye muri salon arimo yinywera utuzi rwose, ubona nta kibazo afite. Akiri aho ngaho Justice yarinjiye. Umukobwa ahindukiye abona ni Justice, boss wiwe. Justice amubonye arikanga. Justice ati: "Iyi ni prank cyangwa ni ibindi bindi? Urakora iki mu nzu yanjye?" Umukobwa ati: "Nyakubahwa, ntabwo numvaga ndi bukubone hano rwose." Justice ati: "Hanyuma ntiyumvaga uri bumbone mu nzu yanjye?" Umukobwa ati: "Inzu yawe? Hanyuma uriya mubyeyi ni mama wawe?" Justice ubwo yahise amubaza ati: "Star, urakora iki mu nzu yanjye?" Umukobwa ati: "Nyakubahwa, ni ukuri kw'Imana ntabwo nari nzi ko iyi ari inzu yawe, ntabwo nari nzi kuba hano pe. Nahuye na mama wawe mu byumweru bishize, hanyuma twongeye guhura arambwira ati ninze hano mu rugo kubera ko ntari mfite ahantu ho kuba, niyo mpamvu rero ndi hano." Justice ati: "Mama niwe wakoze ibi ngibi?" Umukobwa ati: "Yego, nyakubahwa." Ubwo yahise yarambika ikoti n'isakoshi vuba vuba n'umujinya mwinshi, ahita asanga mama we mu cyumba. Mama we ati: "Bwa nyuma na nyuma uragarutse." Justin ati: "Mama, nshaka kumenya ikintu kimwe, ni iki Star ari gukora mu nzu yanjye?" Mama we ati: "Star uramuzi?" Justice ati: "Yego, ndamuzi, niwe musekreteri wanjye mushyashya ku kazi." Umugore ati: "Hey, Imana ishimwe cyane, Mana ushimwe, uhabwe icyubahiro." Yahise abwira Justice ati: "Muhungu wanjye, iki ni ikimenyetso cy'uko mugomba kuba muri kumwe ndetse no ku iherezo ry'urupfu rwanyu." Justice ati: "Hanyuma mama, ni wa muntu wambwiraga se ngo ni umugore wanjye w'ahazaza?" Mama we ati: "Yego." Justice ati: "Sekreteri wanjye, ibi ntabwo biraza gukunda pe." Mama we ati: "Iyi niyo mpamvu ahubwo noneho bigiye gukunda, ibi rwose byakozwe n'Imana." Justice ati: "Mama, warekeye aho ngaho." Mama we ati: "Ahubwo byakunze, byakunze rwose, mu izina rya Yesu." Justice ati: "Mama, rekera ibyo bintu byawe." Ubwo yahise amuta aho ngaho arigendera. Ubwo mama we yasigaye aho ngaho yishimye, ari nako ari kubyina. Barakwereka umukobwa yasohotse hanze yibaza ibintu byinshi. Rachel yarasohotse, arangije aramuhamagara ati: "Star, mama arashaka kukuvugisha." Ubwo Esther yahise yinjira mu nzu, arangije asanga mama wa Justice mu cyumba. Ubwo yaramubonye, akimubona aramuyambira cyane. Mama we ati: "Ntabwo nari mbizi ko ukorana n'umuhungu wanjye." Umukobwa ati: "Arashaka ko ngenda." Mama wa Justice ati: "Oya." Umukobwa ati: "Ariko nagenda, nta kibazo." Mama we ati: "Oya, ahubwo naguhamagaye hano kugira ngo ngushimire ko ukorana n'umwana wanjye, ni ukuri warakoze cyane." Umukobwa ati: "Urakoze cyane, mama." Umubyeyi ati: "Ni ukuri, Imana iguhe umugisha." Umukobwa ati: "Amen." Ubwo yaramufashe aramwicaza, ari nako akomeza kumushimira. Disi byari byamurenze yishimye. Ubwo umugore yakomeje amubwira ati: "Umbabarire, ndakwinjize, ntabwo ufite kugira ahantu ujya rwose, ugume hano igihe cyose ushakiye, ndishimye cyane pe, ni ukuri warakoze." Ubwo yarongeye aramuhobera. Ubwo barakwereka umukobwa yagiye mu kazi, ariko yari yakerewe. Akinjira ahita akubitana na Jennifer. Ubwo Jennifer yahise areba ku isaha. Jennifer ati: "Hanyuma usigaye uri mabuja wo kuza mu kazi izi saha?" Star ati: "Mabuja nyine, imodoka intwara yaje gutindaho gato, niyo mpamvu ubona nakerewe, ariko ndakwinginze mbabarira, ntabwo bizongera." Jennifer ati: "Hanyuma manager niba yagutanze mu kazi, hari impamvu ushobora kumuhereza? Ni izihe mpamvu ushobora kumuhereza ku buryo zumvikana?" Star ati: "Mbabarire, mabuja." Jennifer ati: "Reka nizere ko ibi ngibi bitazasubira." Star ati: "Yego, mabuja." Jennifer ati: "Mbare kabiri wabuze." Barakwereka muri office, ubwo Justin yari yicaye, arangije atumaho Star ngo baganire. Ubwo Star yaraje muri office, Justice aramubaza ati: "Ese mission yawe mu nzu yanjye ni iyihe?" Umukobwa ati: "Ni ukuri, ndi imbere y'Imana, nta mission mfite, ni ukuri, ni ukuri. Niba ushaka ko mpakira ibintu byanjye, ndabipakira rwose nsohoke mu nzu yawe, ni ukuri ndagusezeranya, ndaza kubipakira ngende." Ubwo Justice yaramwitegereje, arambwira ati: "Ok, ntabwo ufite kugenda, ntabwo ufite gusohoka mu nzu yanjye, cyane ko mama yavuze ko ugomba kuhaguma." Umukobwa: "Turakoze cyane, nyakubahwa." Justice ati: "Ngaho usubira mu kazi kawe." Barakwereka ubwo mama wa Justice yari ari muri salo ari kumwe na Star, bari bishimye, bari gutera inkuru, ubona ko bishimye, bari guseka. Bakiri aho ngaho, Justice yaratashye. Ahageze asanga we na nyina bahujije urugwiro, bose bavugira rimwe bati: "Ni karibu mu nzu." Mama w'umusore ati: "Mwana wanjye, ese waza ukamarana iminota mikeya natwe?" Justice ati: "Mama, ntabwo meze neza, mbabara njye kuruhuka, ndumva umutwe wanjye utameze neza, reka njye hejuru njye kuba nduhutse." Mama we ati: "Umutwe?" Ubwo mama we yahise ahaguruka aramusanga, aramubwira ati: "Nizere ko basi atari bibi cyane." Justice ati: "Ninza gufata imiti ndaza kumererwa neza." Mama we ati: "Nta kibazo, reka nkuzanire icyayi." Justice ati: "Urakoze, mama." Ubwo yahise azamuka ajya mu cyumba. Mama we yarahangayitse nk'umubyeyi wese, yahise abwira umukobwa ati: "Ngaho mbabarira untegurire icyayi." Umukobwa ati: "Nta kibazo, mama, reka ngitegure." Ubwo yahise ajya mu gikoni, mama nawe yahita azamuka ajya kureba umuhungu we. Barakwereka Star ubwo yari aryamye, yarabyutse yumva ntameze neza. Arangije ati: "Ese kuki ndi kumva umutwe uri kundya? Kuki ndi kumva ameze gutya koko? Mfite kujya mu kazi." Ubwo yarabyutse ariko ubona ko atameze neza. Ubwo barakwereka yageze mu kazi, arakomanga. Justice ati: "Injira." Umukobwa ariko yinjiye ubona ko atameze neza. Justice amubonye aramubaza ati: "Ese umeze neza?" Umukobwa ati: "Yego, meze neza, ahari nuko ntasinziriye bihagije." Justice ati: "Hanyuma wafashe imiti se byibura?" Umukobwa ati: "Yego, nayifashe." Ubwo yahise amuhereza ibyo yari amuzaniye, arangije arongera arasohoka. Akigera ku muryango, agikingura, ahita akubitana na Jennifer. Jennifer aramugonga. Akimara kubona ko ari Star umugonze, Star yaramubwiye ati: "Umbabarire, mabuja." Akimusaba imbabazi yahise amukubita urushyi, Star yikubita hasi arahwera. Justice ubwo yarahagurutse, arangije ati: "Jennifer, ufite ikihe kibazo? Kubera icyo umukubise?" Jennifer ati: "Erega aramputaje." Justice ati: "Erega nta nubwo ameze neza." Justice ubwo yegeye umukobwa, amukozeho yumva arashyushye cyane. Justice ahita abwira Jennifer ati: "Afite umuriro mwinshi." Jennifer ati: "Hanyuma uwo muriro ni njye wawumuhaye? Ahubwo nabyuka areke kwigira gutyo." Yari yahwereye. Justice aramuterura kugira ngo amutware kwa muganga. Umukobwa yabonye ukuntu Justice ateruye umukobwa, ararakara cyane, aramubwira ati: "Ese ubwo urabona uri mu biki?" Ubwo Justice umukobwa yamuvanye kwa muganga, aramusindagiza gahoro gahoro ngo amujyane ku modoka kugira ngo amucyure mu rugo, cyane ko bari basanze babana mu nzu. Ubwo bageze mu modoka, Justice aramubaza ati: "Ese kubera iki utari wambwiye ko urwaye? Uretse Imana yonyine ihabaye, umuriro wari ufite wawumvise?" Star ati: "Nyakubahwa, ntabwo nashakaga gusiba akazi, cyane ko ndi mushyashya." Justice ati: "Kano kanya turi kuvuga ku buzima bwawe. Ubuzima bwawe nicyo kintu cy'ingenzi, ntabwo ari akazi. Ngiye kugutwara mu rugo kugira ngo uruhuke nk'uko muganga yabitubwiye." Umukobwa ati: "Yego." "Uzongera kugaruka mu kazi ari uko wakize." Umukobwa ati: "Yego, nyakubahwa." Justice ati: "Ntugire ikibazo cy'akazi rwose, ndaza kubyitaho." Umukobwa ati: "Urakoze cyane, nyakubahwa." Justice ati: "Ubutaha ujye ugerageza uvuge." Ubwo bambaye ceinture, aramutwara kugira ngo amugeze mu rugo hanyuma aruhuke. Ubwo yaramutwaye, amugejeje mu rugo, mama we atungurwa no kubona umuhungu we Justice afashe umukobwa mu biganza. Mama we ati: "Justice, ni ibiki biri kujya mbere? Ni iki cyabaye ku mukobwa?" Justice ati: "Ntabwo ameze neza, yaje kwikubita hasi, nahise mujyana kwa muganga igitaraganya, hanyuma muganga yatubwiye ko agomba kuruhuka bihagije." Ubwo mama we yahise amufata nawe bamujyana mu cyumba. Mama we yahise ahamagara Rachel, aramubwira ati nagira ikintu amutegurira cyo kurya. Ubwo bamutwaye mu cyumba. Bwarakeye mu gitondo, Justice agaruka mu kazi, Jennifer amuri inyuma n'umujinya mwinshi ati: "Justice, ndashaka unsobanurire kubera iki ejo wagiye mu rugo ujyanye n'uriya mukobwa ntugaruke mu kazi." Justice ati: "Nyuma y'uko namujyanye kwa muganga, nahise mutwara mu rugo kugira ngo ajye kuruhuka. Hanyuma hari ikibazo bifiteho?" Jennifer ati: "Hanyuma wagiye mu nzu ye gute? Ibyo bintu wabikora gute? Watinyuka? Jennifer, wamukubise urushyi, hanyuma kano kanya uri guteza ibibazo uvugira hejuru nk'aho wakabajije ukuntu ameze. Uri umunyamahirwe kuba ntarakwirukanye." Umukobwa yarasetse. Umukobwa ati: "Aha uri mu rukundo nawe, niyo mpamvu se urimo kumudefanda? Ku mukobwa uciriritse kuriya koko wajya ureka no kunsebya." Justice ati: "Nyagasani Mana yo mu ijuru, njyewe ndi mu rukundo nawe? Ibyo uvuga ubihagazeho?" Umukobwa ati: "Cyane rwose." Justice ati: "Ese nibyo wakabaye uvuga kano kanya? Ese waba uri kumva ibyo uri kuvuga cyangwa?" Justice ati: "Ahari ushobora kuba wibagiwe ko ndi mu rukundo nawe, none kano kanya niwe uri kuvuga ngo ndi mu rukundo n'uriya mukobwa. Ese uri kwiyumva ibyo uri kuvuga?" Justin yari yarakaye cyane. Ubwo Jennifer yarambwiye ati: "Hanyuma kuki uri kumwitaho nyine bigeze hano? Ese nuko utamukunda?" Justice yarababaye cyane, ahita amubwira ati: "Ok, ngaho nsohokera muri office." Umukobwa ati: "Ntaho ndi bujye." Justice ati: "Nsohokera muri office." Umukobwa ati: "Erega ntaho ndi bujye." Justice ubwo yahise avugira hejuru ati: "Nsohokera muri office." Umukobwa yarikanze, ahita asohoka yihuta cyane afitemo n'ubwoba. Ubwo yageze imbere, atangira kwibaza ati: "Gute yatinyuka kumvugisha muri ubu buryo? Ntabwo yigeze amvugisha muri ubu buryo kuva na mbere hose." Arangije ati: "Wa mukobwa we ngo ni Star, mu gihe ukiri hano ibi byose ni amakosa yawe. Hanyuma unatekereza waza hano ukangiza ibintu byose hano nkakwemerera? Ndaza kuba ndi kugucunga." Ubwo yari ari kubivuga areba kuri ofisi ya Star ahantu akorera. Baratwereka mama we ubwo yari ari mu rugo, telefone yarasonnye, kumbe ni Justice uhamagaye. Justice ati: "Mama, umeze ute?" Mama we ati: "Meze neza." Aramubaza ati: "Amakuru ya Star, ameze ate?" Mama we ati: "Ari koroherwa, nta kibazo, arasinziriye, ari kuruhuka." Justin ati: "Byiza mama, urakoze cyane, komeza umwiteho." Mama we ati: "Urabizi ko mbikora nk'akazi kanjye. Ese akazi kameze gate wowe?" Justice ati: "Akazi kameze neza mama, ahubwo reka nkasubiremo." Mama we ati: "Ok, nta kibazo, gasubiremo, ubwo turaza kubonana nuza kugaruka." Umuhungu ati: "Nta kibazo mama, bye, ndagukunda." Mama we ati: "Nanjye ndagukunda, muhungu wanjye." Jennifer yaje kugaruka muri ofisi, abwira Justin ati: "Narinje gusaba imbabazi, nari narenzwe n'umujinya, ntabwo nakabaye naramukubise urushyi. Chéri, ni ukuri mbabarira." Ubwo Justin yaramurebye mu maso, ubwo yahise amufata amwicazaho, arangije aramubwira ati: "Ok, nta kibazo, nakubabariye rwose, humura." Ubwo umukobwa yahise amuyambira. Barakwereka umukobwa yari ari kumanuka ava mu cyumba, yamanutse yihuta, ageze muri salo abona Justice avuye mu kazi, arangije ati: "Ni karibu nyakubahwa." Justin ati: "Umeze ute, Star?" Star ati: "Meze neza." Justin ati: "Uri kumva umerewe ute?" Umukobwa ati: "Meze neza rwose, nta kibazo." Justin ati: "Hanyuma uzagaruka mu kazi ryari?" Umukobwa ati: "Kuwa mbere rwose nzakora, ntekereza ko aribyo bizaba byiza." Justice ati: "Mu gihe wumva umeze neza rwose ugomba kugaruka mu kazi." Umukobwa ati: "Urakoze, nyakubahwa." Barakwereka Star na Justice bari bicaye muri salo barimo baganira, ubona ko bishimye. Ubwo ni nako Justice yakoraga umukobwa mu misatsi, amukoraho, ubona ko disi nta mutima mubi. Umukobwa nawe yamuteraga inkuru, ubona ko bishimye rwose. Hafi aho nyina nawe yari ari kurunguruka, ari kubareba agaseka, ubona ko nawe byamushimishije. Ubwo mama we aho yari ahagaze, mu mutima we ati: "Mana yanjye, ndishimye, nishimiye kubona abana banjye noneho bari no kuganira bishimye baseka. Mana ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Vuba aha umuhungu wanjye araza gushyingirwa na Star, Star araza kumbera umukazana." Justice ubwo byari mu masaha y'ijoro, telefone yarasonnye iri mu cyumba, ajya kuyitaba. Justice ati: "Jennifer, umeze ute?" Jennifer ati: "Nahereye kare ndi kuguhamagara ariko ntabwo wigeze unyitaba." Justice ati: "Umbabarire cyane, ntabwo nari ndi kumwe na telefone, yari iri mu cyumba, umbabarire." Jennifer ati: "None se chéri, wambabariye ukaza ahantu ntuye basi tukararanira ijoro? Ndashaka kumarana weekend nawe." Justice ati: "Wihangane Jennifer, ntabwo biraza gukunda kubera ko ejo nari nasohokanye na mama kandi ni ukuri ndananiwe, rero nkeneye kuruhuka. Mbabara, ntabwo biri bukunde muri iyi weekend, ndaza kuruhuka." Jennifer ati: "Ok, nta kibazo, ugire ijoro ryiza." Justice ati: "Ugire ijoro ryiza nawe, sawa, bye." Ubwo Jennifer yatangiye kujya aneka aho umukobwa ataha, aza kumenya ko umukobwa ataha kwa Justice. Bukeye mu gitondo mu kazi, Jennifer yaje muri office. Ubwo yahise abaza Justice ati: "Hanyuma Star yatangiye kuba mu nzu iwawe kuva ryari?" Justice ati: "Usigaye nkurikirana?" Jennifer ati: "Ikibazo nkubajije ntabwo ari uko nkukurikirana, icyo nkubaza ni kuki wahindutse kuva uriya mukobwa yagera muri kampani?" Justice ati: "Ok, niba ushaka kubimenya hari ikintu ugomba kumenya. Star amaze amezi tubana mu rugo, ubu ngubu noneho ameze nk'umuryango kuri njyewe." Jennifer ati: "Ese uri mu rukundo nawe?" Justin ati: "Ngo iki?" Jennifer ati: "Nyine muri guteretana?" Justin ati: "Oya, nta kintu kijya mbere hagati yacu." Jennifer ati: "Ntabwo nkwizeye." Justice ati: "Mana nyagasani! Jennifer, ndakwinginze subira mu kazi kawe, ibi turaza kubivuganaho nyuma." Jennifer ati: "Ok, nta kibazo, ndashaka kubimenya." Ubwo yahise asohoka. Ubwo Jennifer yahise ahamagaza Star muri office, aramwitegereza cyane, arangije amazi ati: "Ubu kano kanya ukababana na Justice?" Star ati: "Ntabwo ari uko bimeze, mabuja." Jennifer ati: "Nyumva kandi unyumve neza, nta muntu n'umwe uretse nawe ushobora kuntwara Justice. Uri kunyumva neza? Jya uvuga mu gihe nkubajije ikibazo." Star ati: "Mabuja, ni ukuri wabyumvise nabi." Jennifer ati: "Funga uwo munwa wawe mbare kabiri wasohotse." Star ubwo yahise yisohokera disi. Jennifer ubwo yasigaye yivugisha mu mutima we ati: "Nari mbizi neza ko nyina ari we ubiri inyuma, kiriya gikecuru cy'ikirozikazi, ariko nyizera turaza kubonana, turaza guhangana, nta n'umuntu n'umwe uraza kunyitambika, ndabasezeranije." Justice ubwo yari ari mu modoka, yakiriye telefone imubwira ko mama we yikubise hasi. Barakwereka Star nawe aho yari ari, yagiye kumva yumva telefone irasonnye, ayitabye yumva nawe bari kumutabaza bamubwira ko mama yikubise hasi. Ubwo yahise atega vuba vuba arihuta. Ubwo Star yamugezeho mu cyumba, atangira kumubwira ati: "Wihangane mama." Bakiri aho ngaho, Justice nawe yaraje ati: "Mama, umeze neza?" Star ati: "Mama, ntugire ikibazo, turi hano kandi uraza kumera neza." Mama we ati: "Ni ukuri ndi umunyantege nke, ntabwo ntekereza ko ndaza kumera neza." Justice ati: "Oya mama, wivuga gutyo, uraza kumera neza, ni ukuri uraza kumera neza." Star ati: "Mama, humura, ni ukuri uraza kumera neza kandi turi hano, nta kintu kibi kiraza kukubaho." Ubwo yahise ahindukira areba umuhungu we ndetse areba n'umukobwa, arangije ati: "Ni ukuri ndabinginze mushyingiranwe." Ubwo bose bikangiye rimwe: "Ndashaka kureba abuzukuru banjye mbere y'uko mpfa, ndabinginze ni ukuri." Justice ati: "Mama, urabizi ko hari umuntu rwose turi hafi gushyingiranwa, kandi ibi ngibi urabizi, hanyuma uri kuvuga ibiki?" Mama we ati: "Justice, ndabizi neza ko uzishima uri kumwe na Star, ndakwinginze basi mfasha nzapfe nishimye menye yuko Star ari umukazana wanjye." Bataravuga byinshi, ubwo yahise ababwira ko ananiwe. Justice ati: "Ok, nta kibazo, ngaho ruhuka." Ubwo Justice yavuganye n'umuganga, muganga aramubwira ati: "Mama wakeneye kuruhuka, mumwereke urukundo, ntabwo akeneye urusaku ndetse nta nubwo akeneye intambara, ntakeneye umuntu umubwira nabi cyangwa umuntu umutesha umutwe." Biraza gutuma amererwa neza nimumurinde ibyo byose. Hanyuma ibyo byose nibigenda neza, araza kumererwa neza rwose, nta kabuza." Justice ati: "Urakoze cyane muga, nta kibazo, turaza kumwitaho." "Sawa, urakoze." Justice ubwo yaje mu cyumba, mu mutima we atangira kuvuga ati: "Nyuma y'uko papa apfa, mama buri gihe yahoze ahari ku bwanjye, yatanze buri kimwe kubera njyewe. Yemwe n'igihe nta kintu twari dufite, ntago yigeze antererana, yahoze yitaye ku buzima bwanjye. Niwe muntu nzi wa mbere utikunda. Yanze Jennifer ko yamubera umukazana, ntabwo ari ukubera we ubwe, ahubwo ni ukubera ko yabonye ko Jennifer agira imyitwarire mibi. Ibi ngibi ngiye kubikora ku bwa mama wanjye, ndaza kubaha ubusabe bwe. Ku bwa mama ndaza gushyingiranwa na Star." Ubwo barakwereka Star nawe yakomeje kwita kuri mama w'umusore, tangira kumugaburira, ari nako amuganiriza, amubwira utuntu twiza kugira ngo basi amererwe neza. Ubwo yagiye kumutamika, umubyeyi aranga. Ubwo yaramuhamagaye ati: "Star, ndakwinginze, shyingiranwa n'umuhungu wanjye." Umukobwa ati: "Ntago mbizi, urabizi ko akundana na Jennifer. Hanyuma uri kumva ibyo bintu koko biraza gushoboka?" Mama wa Justice ati: "Wowe ntugire ikibazo cya Jennifer, imyitwarire yiwe ntabwo ikwiriye, kandi umuhungu wanjye ntabwo akwiriye ibi pe. Ni umuntu wikunda, umuntu uhorana umushiha, nta n'ubwo anyurwa. We ndaza kumwitaho, ariko ndakwinginze ushyingiranwe n'umuhungu wanjye, ndaza kumenya neza ko nta kintu yagutwara, ndakwinginze." Umukobwa ati: "Ariko mama, ntabwo umuhungu wawe umukunda." Umubyeyi ati: "Ariko humura, uzagenda umukunda buhoro buhoro. Ni ukuri ni umugabo mwiza, ndabizi neza ko azaba umugabo mwiza wita ku rugo rwe. Ndakwinginze binkorere." Umukobwa ati: "Okay, nta kibazo, ndaza kubitekerezaho." Umugore ati: "Urabizi neza ko uraza kubitekerezaho?" Umukobwa ati: "Yego rwose, ndaza kubitekerezaho." Umubyeyi ati: "Urakoze cyane." Barakwereka mu kazi mu gitondo, Jennifer ubwo yari ari kumwe na Justice muri office, hari ibintu yari arimo amwereka ati: "Ibi ngibi." Bakiri aho ngaho, umukobwa yarakomanze. Star yabazaniye icyayi cya mu gitondo, ubwo yarakibahaye. Jennifer anyweye ku cyayi, yahise agicira hasi, arangije atangira kumubaza ati: "Ese ni ibiki washyizemo?" Justice arangije yateruye itasi y'icyayi kugira ngo yumve koko ibyo bintu yashyizemo. Anyweye yumva ni ibisanzwe. Arangije abwira Jennifer ati: "Hanyuma bigenze bite ko numva nta kibazo icyayi gifite?" Umukobwa ati: "Ukumva icyayi yatetse?" Justice ati: "Ndi kucyumva, nta kibazo gifite." Ubwo yahise afata akayiko akoza mu cyayi cyiwe kugira ngo yumve ukuntu bimeze, aramubwira ati: "Ariko nta kibazo kirimo." Ubwo yahise abwira Justice ati: "Ahari wasinze, niyo mpamvu utari kubyumva." Ahita abaza umukobwa ati: "Ni ibiki washyize mu cyayi?" Justice ati: "Nta kibazo ariko kino cyayi gifite." Akomeje kuburana, ahita akimumenaho. Justice ati: "Ese wasaze, Jennifer?" Jennifer ati: "Ariko yashakaga kundoga." Justice ubwo yahise yifata mu maso kuko ibintu byari bimaze gufata indi ntera. Jennifer ati: "Kiriya kigoryi." Justice ati: "Jennifer, ni ikihe kibazo ufite muri uwo mutwe wawe?" Yari yarakaye cyane. Jennifer ati: "Ahubwo ni wowe ufite ikibazo." Justice ati: "Birahagije." Ubwo Star wacu yaragiye muri ofisi yiwe, atangira kwihanagura aho bari bamumenyeho icyayi. Agahinda karamwishe, arababara cyane, ariko nta kindi kintu yari afite cyo gukora. Barakwereka Justice yaje mu cyumba aho mama we yari arwariye, aramusanga ati: "Mama, umeze ute?" Mama we aramubwira ati: "Meze neza." Justice aramubaza ati: "Hari ikintu wigeze urya uyu munsi?" Mama we ati: "Yego." Justice ati: "Ihangane mama, rero naje gutekereza ku busabe wari wansabye, hanyuma nafashe umwanzuro w'uko ngomba gushyingiranwa na Star nk'uko wabyifuje." Mama we disi yarishimye cyane, aramubwira ati: "Urakoze mwana wanjye, urakoze cyane gutuma basi nishima, urakoze cyane." Justice ati: "Yego mama, byose ni ku bwawe rwose. Ikibazo gisigaye kano kanya, ndibaza: ese Star azanyemera?" Mama we ati: "Azabyemera rwose, humura." Justice ati: "Urabizi neza, mama?" Mama we ati: "Yego, ndabizi." Ubwo barasetse disi, barishima. Justice ati: "Nta kibazo, ndaza kumuganiriza numve icyo abivugaho." Mama we ati: "Nta kibazo rwose, kandi urakoze cyane." Justice ati: "Ndagukunda, mama." Mama we ati: "Nanjye ndagukunda, muhungu wanjye." Justice akiva aho ngaho, umubyeyi yavuye mu buriri rwose, ubona ko noneho nta n'ikibazo afite, aratangira arabyina, ubona ko koko yishimye, ari nako yavuga ati: "Mana yanjye, ushimwe." Umubyeyi yarabyinnye, arabyina koko, ubona ko atari anarwaye. Ubwo yahise asubira mu buriri ngo hatagira umubona ngo amenye ko yari yirwaje. Umubyeyi yarishimye cyane biramurenga, mbese bisa nkaho nta n'ikibazo yari afite, ahubwo ari imipango yari yapanze. Baratwereka Star yasohokanye na Justice, bari barimo kuganira. Justice ati: "Uri umukobwa mwiza, uri umunyabwenge, ufite umutima mwiza pe. Ntabwo mbizi niba wenda warigeze uhura n'umuntu mugasohokana, umuntu ameze nkanjye." Umukobwa ati: "Yego nyakubahwa, nawe uri bogari, kandi ni ukuri uri umuntu mwiza umugore wese yakwifuza." Gusa ariko sinshaka kuba impamvu yo kubona undi mugore yababaye kubera njyewe." Justice ati: "Erega Jennifer ntago ashobotse, ntago nakomezanya nawe. Nkubwije ukuri, kano kanya nubwo utanyemerera, ntago nakwemera gushyingiranwa na Jennifer. Basi se uri kunyumva? Kubera ko birakabije pe. Ntekereza ko nkwiriye umugore mwiza. Wihangane kubivuga, gusa ndemeranya nawe. Uri umuntu mwiza, uri umuntu ugira umutima mwiza, gusa Jennifer ntago ari umuntu mukwiranye pe. Umbabarire kubivuga, gusa ariko niko kuri." Justice ati: "Hanyuma se ubwo bigiye kugenda gute? Ugiye kumpa amahirwe se?" Umukobwa ati: "Yego rwose, ndaguha amahirwe." Justice ati: "Nta kibazo rwose, kandi urakoze." Ubwo bahanye cheers, barakomeza barinywera. Ubwo bagiye mu rugo. Bageze mu rugo babwira mama wabo ko noneho ibintu byatunganye. Mama wabo yarishimye, arabashimira cyane, ati: "Murakoze cyane kunshimisha." Ubwo yafashe umwanya arabasengera. Ubwo bagiye ku meza, barimo barasangira. Mama we yariye ibiryo yumva biraryoshye. Justice nawe ariye ibiryo yumva biraryoshye cyane. Barangije bati: "Ibi biryo biraryoshye pe, ntago bisanzwe." Ubwo mama we yahise ahamagara Rachel, baramubwira bati: "Watetse neza uyu munsi, ujye uhora udutekera gutya." Rachel ati: "Murakoze cyane nyakubahwa, gusa ariko ntabwo ari njye watetse." Baramubaza ati: "Hanyuma ninde watetse?" Arangije atunga intoki ku mukobwa ati: "Ni Star watetse." Mama we ati: "Ndishimye cyane, umunsi wa mbere udutekeye ibiryo biryoshye gutya." Umukobwa ati: "Murakoze cyane mama, niba nta kintu bibatwaye, igikoni mwakimpa rwose mukakindekera." Mama wa Justice ati: "Igikoni ni icyawe ni ukuri guhera ubu ngubu." Reka tugaruke mu kazi. Ubwo Justice yari ari mu kazi ari kumwe na Jennifer. Jennifer arimo amutonganya cyane, ati: "Ntabwo nizera ko uriya mukobwa ariwe ugiye gutuma dutandukana. Ese tugiye gutandukana kubera uriya mukobwa? Nyuma y'ibintu byose nakoze, urashaka ko dutandukana?" Jennifer ati: "Nyumva neza Justice, ntabwo turaza guhagarika urukundo." Justice ati: "Jennifer, tuza." Jennifer ati: "Ushaka ko ntuza kunca inyuma koko? N'ubundi nari mbizi ko ntacyo uri cyo." Justice yahise arakara, arahaguruka n'umujinya mwinshi, ati: "Hanyuma naguciye inyuma? Uri kuvuga ko naguciye inyuma? Hanyuma wumva ko ndi umugabo uzicara nkarebera ibi bintu byose uba uri gukora? Hanyuma uzita ku muryango gute wifata gutya?" Jennifer ati: "Ese nyuma y'ibintu byose ni ibi ngibi uri kunkorera?" Justice ati: "Jennifer, nta kintu na kimwe wigeze unkorera uretse kunzanira ibibazo mu buzima bwanjye, ndetse ukanca n'inyuma. None kano kanya ngira ukuvuga ko naguciye inyuma?" Jennifer ati: "Ese uravuga ibiki?" Justice ati: "Ndavuga ibiki? Hanyuma uratekereza ko nta kintu nzi? Uratekereza ko ntazi ibiri kujya mbere hagati yawe na John? Ushaka ko mvuga kuri John se? Ngaho mbwira, ushaka ko mvuga kuri John?" Akimara kubivuga, umukobwa yarikanze akubitwa n'inkuba, yahise aceceka buri cyo kuvuga. Justice ati: "Ngaho se komeza uvuge." Jennifer ubwo yatangiye kuvuga ati: "Ngaho mbabarira, mbabarira ni ukuri, ntabwo nabishakaga." Justice ati: "Hanyuma wumvaga ko ndaza nkakubwira nti wanciye inyuma? Igihe cyose bimaze nari mbizi, nari narahumwe amaso n'urukundo." Jennifer ati: "Chérie, ni ukuri mbabarira." Justice ati: "Mpumirize mbare kabiri wamvuye mu maso." Jennifer yavuye muri ofisi yarakaye cyane, aza ahirika Star wacu. Arangije aramubwira ati: "Hanyuma uratsinze, ufashe ibintu byose nakoreye igihe kinini urabyangiza." Star ati: "Mabuja, ni ukuri ntabwo nigeze mpanga ibi bintu, ntabwo byari amahitamo yanjye." Jennifer ati: "Karma irakuziye, wowe yitegereze." Ubwo yahise amuhirika. Star yagize ubwoba cyane, umutima uramurya. Ubwo yahise ajya muri ofisi byihuse. Arangije ati: "Jennifer noneho yarakaye, ni ukuri ibi bintu ngiye ntabwo ndaza kubishobora." Ataravuga ibintu byinshi, Justice yaramufashe ati: "Humura, humura, tuza." Ubwo yaramufashe atangira kumwitegereza mu maso: "Wihangayikishwa na Jennifer, ndakwinginze, nta kintu araza kugutwara, ndaza kukwitaho, humura, ndakwinginze, wihangayika kubera we." Ubwo yaramuturishije disi, arangije aramusoma. Ubwo Star yahise amwiyaka vuba vuba, aramubwira ati: "Unyihanganire." Ataravuga byinshi, Justice yahise yongera aramukurura, arongera aramusoma. Barakwereka Justice na Star ubwo bari baryamye. Justice ari kubwira umukobwa ati: "Uri buri kimwe kuri njyewe, ni ukuri ntabwo nakwizera ko uru rukundo rwaba rurimo amahoro angana gutya. Uri mwiza, ni ukuri uri amahoro, ni we muntu ngeraho nkumva ndatuje." Ninjye mugabo wahiriwe kukugira." Umukobwa ati: "Nanjye ni ukuri ndi umunyamahirwe kuba nkufite." Justice ati: "Ndagukunda cyane." Umukobwa nawe ati: "Nanjye ni ukuri ndagukunda." Barakwereka bukeye bwaho, ubwo Star yari yicaye muri salo, ubona ko afite akanyamuneza, yari arimo kwisetsa. Akiri aho ngaho, Justice arinjira afite ururabo, ahita amuhereza rwa rurabo, akamubwira ati: "Ibi ngibi ni ibyawe." Umukobwa ati: "Urakoze cyane." Ubwo yahise akora muri rwa rurabo, akuramo impeta, arayimwereka. Yahise apfukama hasi ati: "Ese wakemera kunshyingirwa?" Ubwo Rachel yari ari kuva aho mu cyumba, araza asanga ibintu byashyushye. Ubwo Star yaramubwiye ati: "Ni ukuri ndabyemeye." Justice yahise amwambika impeta. Rachel wari uri aho ngaho nawe yari yishimye. Ubwo yahise amuhobera, aramusoma cyane, biratinda. Bakiri aho bagisomana, mama wa Justin yaramanutse, araza asanga bari gusomana. Ubwo mama wabo yaraje, ahita abitambikamo hagati, ahita ahobera umukobwa ati: "Congratulations." Ahita abwira n'umuhungu we ati: "Congratulations, muhungu wanjye." Ubwo yarongeye ahobera umukobwa, yari abyishimiye cyane cyane ko yifuzaga ko uyu mukobwa yamubera umukazana. Justice yahise ahamagara mama we ati: "Mama." Mama we ati: "Yego." Justice ati: "Uri gukora iki hano, mama?" Mama we ati: "Kubera iki?" Justice ati: "Ijoro ryahise naje kukureba, nasanze urembye cyane, none kano kanya umeze nkaho utigeze unarwara. Ese ni ibiki biri kujya mbere?" Mama we ati: "Inde urwara?" Justice ati: "Wowe." Mama we ati: "Njyewe?" Arangije ababwiza ukuri, aravuga ati: "Njyewe sinigeze nanarwara, ibi byose biri kuba nari narabipanze." Barakwereka badusubije inyuma uko yatangiye imipango yiwe. Ubwo yari ari kumanuka ava mu cyumba, yarivugishije mu mutima we ati: "Ese ni iki nakora? Umwana wanjye ntabwo ari kureba ibyiza ndi kumwifuriza. Nazanye Star hano mu nzu, ariko nta kintu bimubwiye. Nta nubwo ashaka kumva ko Jennifer atari umuntu umukwiriye rwose. Ntabwo Jennifer ari we mukobwa nshaka muri iyi nzu. Mana yo mu ijuru, ngomba gushaka ubundi buryo. Ndakora ibishoboka byose Jennifer mukure mu buzima bwe. Ntabwo nkeneye ko ashyingiranwa n'uriya mukobwa. Mana yo mu ijuru, koko ndaza gukora iki? Ni iki ngiye gukora ubu ngubu? Ngomba gukora ibi ngibi vuba vuba kandi byihuse. Ngomba gushyira umwe hagati y'umuhungu wanjye n'uriya mukobwa ngo ni Star. Mana, ndakwinginze mfasha." Ubwo yahise ahamagara Rachel, arangije yikubita hasi. Rachel nibwo yazamukaga yihuta. Ubwo yaje ahamagara nyirabuja ati: "Mabuja, byuka!" N'ubwoba bwinshi. Ubwo yahise afata telefone, ahamagara umuhungu we Justice. Nibwo cyagiye Justice yakiriye telefone bamubwira ko mama we waguye. Justice yarumiwe pe, yarumiwe. Abaza mama we ati: "Mama, ese ibi bintu wabikoze uri sérieux? Kubera iki wapanze ibi bintu byose, mama? Ese urumva byari ngombwa?" Mama wa Justice ati: "Ok, reka mbabaze, ubundi iyo ntaza kubikora byari kugenda gute? Byari kurangira gutya se? Byari kurangira utsindiye uno mukobwa wakabaye nshimira? Ese wari gutsindira uyu mukobwa wo mu Biryogo?" Justice ati: "Buretse gato, uturuka mu Biryogo?" Umukobwa ati: "Yego." Justice ati: "Cyane rwose, nari mbizi. Nibaje umunsi wa mbere duhura impamvu nabonye ko atari ubwa mbere nkubonye. Hanyuma wibagiwe ko ari wowe muntu wigeze kumfasha igihe imodoka yanjye yari yagize ibibazo, wigize umukanishi?" Umukobwa disi ubwo nawe yarabyibutse, arambwira ati: "Ese ni wowe twigeze guhura uri mu modoka?" Umusore ati: "Yego, ni njyewe." Ubwo yarenze nyina, aramwegera, aravuga ati: "Koko ibintu byari biri mu Imana nk'uko mama yari yarabivuze." Ubwo atangiye kumusoma, mama wiwe yari ari inyuma ya Justice, atangira kumuhamagara ati: "Justice, wibuke ko ndi hano." Justice ati: "Mama, wowe ndacyakurakariye." Mama we ati: "Ok, nta kibazo." Ubwo mama we yakomeje kumufataho disi, aramubwira ati: "Unyihanganire basi." Mama we ati: "Ese nanjye mwampobera?" Ubwo disi yahise abajyamo hagati, arabayambira bose. Rachel nawe aho yari ari yarishimye cyane. Ubwo Justice na Star barashyingiranywe, ndetse baratwita, baranabyara. Na filime yacu nuko igenze. Ndabashimira mwebwe mukomeza gukurikirana inkuru zanjye, ndabakunda cyane.